umubare munini w'abantu bahora bibaza ese intambara y'ubutita ni iki? Intambara y'ubutita yatangiye kubaho ryari? Ese ni iyihe ntambara y'ubutita yabaye ikomeye mu mateka y'isi? Ese kubera iki yiswe intambara y'ubutita? Iyi ni Feeling TV, isoko y'ubumenyi, aho dusobanura twifasha amateka y'ibyabaye. Niba ari ubwa mbere dukurikiye, turagusaba ko wakanda subscribe kuri Feeling TV kugira ngo tuze kubana muri iki kiganiro, aho tugiye gusobanura intambara y'ubutita, inkomoko ndetse n'icyo isobanuye, ndetse tujye tubana no mu biganiro bitandukanye bijyanye n'amateka, haba mu Rwanda, ku mugabane wa Afurika ndetse n'isi muri rusange. Intambara y'ubutita, iyi ni terime yatangiye gukoreshwa ahagana mu mwaka w'1945, aho hari leta ebyiri zari zikomeye cyane, Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Izi zari leta zari zaraciyemo umubimbe w'isi ibice bibiri. Ese kubera iki byiswe intambara y'ubutita? Ubusanzwe intambara y'ubutita bisobanuye ko ibihugu bibiri by'ibihangange cyangwa se leta ebyiri zikomeye ziba zihanganye ariko zidaterana cyangwa se ngo zijye mu ntambara hagati yazo, ahubwo izi leta ziba zifashisha ibindi bihugu bitandukanye cyangwa se zikarwanira mu bihugu bitandukanye, aho usanga igihugu kimwe kiri kurwana n'ikindi, ariko icyo gihugu ugasanga wenda nk'urugero igishigikiye Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho ikindi gihugu gishigikiye Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Ibyo bihugu bikajya mu ntambara atari byo bifite inyungu, ahubwo bya bihugu cyangwa se za leta zikomeye zishaka inyungu muri ibyo bihugu bibiri, cyane cyane ziba zishaka ubuhangange cyangwa se kwitwa igihugu gikomeye, aho usanga igihugu kimwe gifata kigatera grenade mu gihugu bitagira icyo bihuriyeho cyangwa se bidahanganye, ari ukugira ngo kigaragaze ko gifite ibitwaro bikomeye bya kirimbuzi, ndetse n'ikindi gihugu nacyo kikaba cyatera ibigerenade mu kindi gihugu cy'Inzira Karengane kugira nacyo kigaragaze ko gifite ibisasu biremeye cyangwa se gishoboye kurwana mu buryo bwa gisirikare. Ibi nibyo byabaye intambara y'isi imaze kurangira, abanazi bamaze gutsindwa, Abadage bamaze gutsindwa, ndetse n'igihugu cy'Ubuyapani cyamaze kumanika amaboko ubwo bari bagiteyemo bombe atomike mu mujyi wa Hiroshima na Nagasaki. Ibi ngibi bimaze kuba, Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zatangiye guhangana, zitangira gushinga ibisirikare bikomeye ndetse zitangira kwifashisha ibihugu bitandukanye birwana kugira ngo hagaragare leta ikomeye kurusha indi. Ibi ngibi byarabaye aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zari zifite ibisirikare bikomeye. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zasobanuraga ko igihugu cyangwa se umugabane wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wagombaga kurangwa n'ibihugu bitandukanye birimo, ndetse bikaba bishira hamwe demokarasi, kwishura ukwizana k'umuntu ku giti cye, ndetse no kwemerera abantu bakomeye kugira business zabo ku giti cyabo. Naho Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete muri icyo gihe zari zarashize imbere icyitwa communism cyangwa se gukorera hamwe, abaturage bagakorera hamwe, ndetse yarashize imbere icyitwa government control of industries, nuvuga ko leta igihugu cyangwa se mu bihugu byari bikomeye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete nizo zashoboraga kuba zagenga inganda ndetse n'ibikorwa by'ishoramari. Ikindi bari barashize imbere cyitwa one party political system cyangwa se kugira igice kimwe cyiharira politike. Ibi byakomezaga gusobanura ko Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yari ingengabitekerezo, yagaragazaga ko basobanuraga ko ariyo ngengabitekerezo izatuma ikiremwa muntu kigira hazaza. Ibi ngibi rero byaje gucamo umubimbe w'isi ibice bibiri, aho haje kubaho igice cy'uburengerazuba ndetse n'igice cy'uburasirazuba. Igice cy'uburengerazuba cyari gikuyemo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi bihugu bishigikiye, naho igice cy'uburasirazuba kikabamo Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ndetse n'ibindi bihugu bigishigikiye. Ibi ngibi byari bitangiye guhangana, yari intambara itangiye kubera ku mugabane w'Uburayi. Intambara y'ubutita yatangiye kubaho ryari rero? Icyo gihe Korea y'Amajyaruguru yaje gufashwa na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ndetse n'igihugu cy'Ubushinwa yitera Korea y'Amajyepfo. Ibi ngibi Leta Zunze Ubumwe za Amerika zarabibonye ndetse nazo zinjira muri iyo ntambara. Ibi ngibi byari bigaragaje ko Abasoviyete batangiye gutera ibihugu kugira ngo bagaragare ubuhangage. Ahangaha miliyoni z'abantu zarapfuye, ndetse Korea icyo gihe itangira gutandukana kugera n'uyu munsi, aho aba Leta Korea y'Amajyaruguru ndetse na Korea y'Amajyepfo byahereye muri iki gihe. Indi ntambara yabaye yiswe intambara y'ubutita ni igihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zohereje ibihumbi by'abasirikare kujya gutera mu gihugu cya Vietnam. Ibi ngibi byaje kumara igihe kire ndetse bitwara n'amafaranga kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ahagana mu mwaka w'1975 amajyaruguru ya Vietnam yaje guterwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika
ndetse ibi ngibi byatumye nabo abaturage benshi bapfa. Iki gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zari zishaka kugaragaza ko zifite igisirikare gikomeye. Ikindi gikorwa cyabaye mu ntambara y'ubutita ahagana mu mwaka w'1962, Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete mu buryo bw'ibanga bateye ibisasu mu gihugu cya Cuba zari mayiro 90 uturuka kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Maneko zabo, indege zabo za maneko zaje kubibona. Icyo gihe Amerika nayo yariyobowe na John F. Kennedy yaje gutegeka ko bashira ubwirinzi mu gihugu cya Cuba kugira ngo batabare igihugu cya Cuba. Aho mu minsi 13 yonyine intambara yari ikomeye mu gihugu cya Cuba, Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zari zateye igihugu cya Cuba, ndetse Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zari gutabara igihugu cya Cuba. Urumva igihugu cya Cuba cyari kiri mu ntambara ariko iri guterwa na leta zikomeye cyane iyo itari z'impamvu. Naho Amerika ntiyigeze igaragaza ko iri gufasha igihugu cya Cuba, ndetse na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete byakozwe mu buryo bw'ibanga, mu buryo butagaragara, ariko Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakarwanira mu gihugu cya Cuba hatagaragara abasirikare. Iyi ntambara y'ubutita ubwo yagiye ikomeza kuba igihe kirekire, yagiye igaragaza iterambere mu buryo bwa gisirikare, aho ibihugu bitandukanye nka Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zateye imbere mu buryo bw'ibisasu, bomba atomike cyangwa se hydrogen bombs, ndetse n'ibindi bisasu bikomeye bya nuclear submarines. Intambara y'ubutita yarakomeje ndetse guhangana kurakomeza hagati ya Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aho mu mwaka wa 1957 Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zagaragaje artificial satellite cyangwa se icyogajuru cyari cyakozwe n'abantu. Ahangaha Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete bari bagaragaje ikintu gikomeye cyane gihambaye Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagombaga kwikanga. Ahagana mu mwaka wa 1961 Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, umuturage wo muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete wari ukomeye cyane Yuri Gagarin yabaye umuntu wa mbere watembereye mu isanzure agera hejuru mu kirere. Ibi ngibi byakomeje gutera Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwoba. Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabo baje gusubiza, nabo bagaragaza kari abantu bakomeye cyane, aho umunyasiyanse wari warize fizike cyane witwaga Neil Armstrong yagiye bwa mbere ku zuba. Uku kugendera ku zuba byari bigaragaza nk'ikimenyetso cyo gutsinda kwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Ibihugu byari bikomeje guhangana. Uku guhangana kw'ibihugu kwa Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byaje kugira akaruhuko agana mu mwaka wa 1970, biza guhagarara ariko bagakomeza kubikora mu buryo bw'ibanga. Basinya amasezerano y'umutekano cyangwa se amasezerano y'amahoro, ariko uku guhangana kwabo byakomeje kugira ingaruka ku bihugu bitandukanye, ibihugu bya Afghanistan ndetse no ku mugabane wa Afrika. Nubwo intambara y'ubutita yabaye igihe kirekire kinini ikica abaturage b'inzira Karengane ndetse ikagaragaza ubuhanganye bwa Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ibintu byaje kugenda nabi ahagana mu mwaka wa 1989 ndetse n'1991, aho Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zaje gutsindwa ibihugu bitandukanye, ibiza kugira intege nke, abasirikare batangira kugabanuka ndetse Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zari ziguye hasi. Intambara y'ubutita yari irangiye. Ibihugu bitandukanye birenga 15 byari bikubiye muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete byatangiye kuba ibihugu byigenga. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikomeza kuba igihangage. Intambara y'ubutita yamaze igihe kirenga imyaka 46. Iyi ntambara y'ubutita yatumye abaturage benshi bapfa, miliyoni z'abantu zarapfuye, ibihugu bitandukanye bicikamo ibice, ndetse n'ikoranabuhanga ryaje gutera imbere muri iki gihe cy'intambara y'ubutita. Intambara y'ubutita ikaba yaratumye habaho modern international politics cyangwa se gukorera hamwe mu buryo bwa politiki mu buryo bugezweho, ndetse hakaba icyitwa military alliance like NATO. Ibi ngibi yari amasezerano cyangwa se gukorana hagati mu bisirikare by'ibihugu bitandukanye. Ikindi habaho uburyo bwa nuclear policy cyangwa se hashyiraho uburyo bushya bwo gukoresha ibisasu kirimbuzi, ndetse haza cyitwa global power structures, gushirira hamwe mu bihugu bitandukanye bikomeye. Intambara y'ubutita ntabwo cyabaye ikimenyetso cy'intambara y'isi ya gatatu, ahubwo intambara y'ubutita ni ikintu cyahinduye isi kugera n'uyu munsi n'iteka ryose, kandi ibicucu cyangwa se ingaruka z'intambara y'ubutita n'uyu munsi ziracyahari, ndetse zikagaragaza ko zizakomeza kugira uruhare no mu gihe kizaza. Niba wakunze ikiganiro kuri Film TV isoko ubumenyi, turagusaba ko wakanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bitandukanye, aho dusobanura twifashishije amateka y'ibyabaye. Njye ni Filemo niyo nasenze. Film TV nakagaruka. Ciao.